Oya, shyiramo icyo bita giya, fata akariro gake, shyiramo giya, kora. Wabyumvise? Oya. Ọlọ́run ọba. None se ko nzayimwigisha uriya, mba mbona ari incaruki kuyifata n'ako kanya. Izo bazita jiya. Uzi ibyo ngibyo uri gupanga? Jiya. Yes. Bya jiya ni ibiki uyu? Bya bindi z'abadive, bya bindi. Ushaka kuyizana mu nzu? Jiya ntabwo ari jiya, ni jiya cyangwa se vitensi. Z'abadive bambara se. Oya, vitensi, gushyiramo vitensi rimwe, kabiri, Waje gatatu. ukumva ibyo ngibyo ngo Bakuramo uza ngo vitensi bya gute se? jiya. Ntabwo wabikora uri moto itari Waje kugenda. ukumva ngo ibyo bya jiya. Bisaba ko ubanza ugashyiramo kontake. Ngo n'ibintu ngo bya jiya. Ubundi Ni ibya jiya? ukagenda. Nanjye Jiya. jiya sinzi yaba. Cyangwa vitensi, musema ko yenda muzi atari yagira ibintu yari abizi. Zana hano nkwereke. Aka niko gafunguzo gatwara iriya moto. Akazi. Ako ngako ni akantu gatuma urufunguzo rukomera. Ubu nubwo warukubita hasi yawe ukarugonga ntabwo rwaka. Ari ushaka kwiga ibintu byose, kutazagura moto, kutazagura imodoka. Azayigura, ariko musema kwera azayigura. Ubu nawe uri umwe. Kanogotse washyizemo akayi ubona gutumye gusa n'utucupa tubiri, ubundi watuye ngo mbere uko ugenda. Gerard yadutayemo akarabona. Bimeze bite se? Umva, nibyo nje nibaraguza. Mpita nkubitana n'ipikipiki. Jya n'iyawe. Iyi pikipiki ni iyanjye, narahinduye za zindi z'umuriro. Y'umuzungu mwana. Y'umutuku none. Moteri yayo ngo iba mu mapine, niko yambwiye. Oya da. Uburangiye iba mu mapine, moteri yayo ngo iba Nadutema muri chambre. Ntabwo yese. Ahubwo nanjye nibyo ndimo kumaza. Asigaye ari mu Butaliyani. Wa mu diaspora ngo ntabwo ngo Ayo asigaye ari mu Butaliyani nubwo ari gucuruza imodoka. Sinese. Ayo yamaye yanyujije ubundi nayo piriya mu ntuza za Nyacyonga. Ninde waranguye izo modoka? Ayo ngewe yarayimaye bitewe n'ukuntu nyine nakunda kujyana n'imodoka cyane, yanyitanga hari umuntu Wamubeshye mayanga ukuntu wigira umuntu, wamubeshye sinakoresha imodoka. Ninde se? Mu Butaliyani urahazi se? Mu Butaliyani, gusa ndavuga ati mvuye i Dubai, hariya hose turahagera. Urimo kwegera sinzi ibyo ari byo. Yari yarakwanze. Cyane, nari narabigiyemo gake kuko yarakundana n'abantu Uruhare b'abadiaspora. ni njye rero. Buriya abantu twize nubwo twe tuba dufite amakuru wagisha akantu gishyira. Iriya hene ni nziza ariko. Ibyo ndi kukubwira. Kuko utazagera ugura ihene. Ubu ngubu byarenze, musigaye twajya ukuntu bisigaye bimeze. Kandi kamagare n'amamoto n'amamodoka nasigaye ku mapikipiki. Ntakwemera. Ntanyemere. Ufite mangahe kugira ngo ukugire ukire muri iki? Bijyamo se ukina bizinesi izo ari zo neza, abakuntu wakomeje ukagurisha inkwavu, ibyinkundo babibamo. Njye reka nkwereke. Nakubeshye. Njyewe musama kweri. Njyewe ndamubuha. Mu Mana. N'ubukwe buri hafi. Ubwo tugiye guhita tubukoresha atari yanambere. Rero yaraje kwica mu bwonko. Ni njyewe wari Ubukwe wabigizemo uruhare. n'inkundo ko yatabibamo. Ninde? Uyu nguyu wewe kutabibamo, wowe ibintu ubamo njya kugurisha inkwavu n'inkoko, iby'inkundo ntabwo ubibamo. Wowe, Sawa. ufite mangahe? Iyo moto zi. Ugiye kuyigurisha. Wowe wacece kuri mu yahe puco wacece. Ihene ujya kuyiragira. Yambwiye ngo ni wowe usigaye uziragira, abona ndi kumubwira ngo agure ihene nyinshi. Najyanye se tiriya shasi cyayigaruye ngo batayibe. Gusa ni nziza, naba narongoye mushiki wawe mwiza kuri nakunze ibara ushaka niryo nakuzanira. Abo ni iz'umukara rero. Moto nziza nziza cyane, za zindi zireba ukagira ngo ni ibisimba. Moto uzajya wicaho muri karitsiye nawe bakakubwira ati Hari imodoka rero twadufite. Ubundi ugaruye ihene mu kanwa kawe, wayigendeye kuri iriya hene ko atari iyawe. Ngo hari imodoka mwari mufite wowe na Muyapani se? Ariko hari imodoka nabonye. Imodoka twatunze. Imodoka wabonye. Ireba nk'uruhinja. Ireba nk'uruhinja. Neza neza, cya cyana kiba gikimetisi. Kikimetisi? Cyane. Uruhinja Ibintu bituruka mu majyaruguru. Arubonye ijya he? Arubonye ijya he? Iyo modoka niko byasaga. Yego. Yayindi ifite amaso Niyo nkayo. Sha mva yo ngo nayo. Kubera urukundo ukunda Sine rero, sha musema ko yagiye Sha Sine ni umukobwa ikiboyo. mwiza. Ntabwo Musemakweri yanyobya, ahubwo mwebwe bipfa kuba Musemakweri nawe ndamwemera reka. Sibye ko mwamwishije inzoga, Musemakweri zone yari umuntu w'umusore uzi ubwenge. Musemakweri ni umusore. Sigara mubivuga nanjye kuba ndeba kano kagakobwa. Noneho rero Muyapani. Harya y'iminyenga. Ntabwo nayimenya. Ubuse Akora uko nuko nari keza. Harya bashyiriramo vitensi ye. Sinakweretse hasi aho ngaho ahantu ushyira jiya. Iki? Jiya. Jiya se ni ibiki? Cyangwa vitesi nyine nk'uko mubivuga. Noneho ngakuramo parikingi. Wamenye rero ko hejuru mushyiramo kontaki, kontaki urayishyiramo aho ngaho ku ruhande. Haruguru iburyo bwawe. Wafunze se? Oya ntabwo naho twenge tubiri, reba kamwe kajyamo konaki. Konaki amaye. Wabiparitse nimba byakunaniye. Fata gake iyo moto iraguruka itakurenza impinga. Yakatitse. Noneho rero iyo moto uburyo ari na nziza, wumva ukuntu ari na nziza, ushobora gutera umugeri handi hasi kiki nyine. Yego. Ariko iyo kiki nyine iyo wananiwe udafite izageze muri moto. Buretse nkubwire, iyo wananiwe udashaka ibintu bigustress, hari akantu aho ngaho. Oya iryo ni ihoni. Waretse utatugonga mwana. Iryo ni ihoni. Reba haruguru. Akantu k'umuhondo gakoreho ufashe no ku kariro gakeya ubundi urahita ya. Bakabonye uzaza teteri kwa ha. Wabyumvise? Abikorera rero motivaze nyine. Akunye musema kweli. Uyu mwana wanyu ubundi usibye inzoga zigiye. Bino ryari ryo abantu barurira bakora. Noneho ubwo ugashyiramo icyo bita gia. Kitagenda. Oya shyiramo icyo bita gia. Fata akariro gake. Jesus! Ọlọ́run ọba. Reba hano mubwire. Iyi ni feri. Iyi ni feri yawe. Iyo ni feri, ntabwo ari feri yawe. Uzi ko imodoka igahita iguruka. Iyi ni feri, uhita ukanagira feri ukagenda gahoro. N'umuriro hariya. Oya urasubira inyuma ukanagira hasi ugasubira inyuma. Biroroshye cyane. Wambwiye akayipanika urabona ataramunaga. Oya azayimenya, umuhungu azayimenya ntamubonye. Uzongera uvuga sha. Ibintu bijyanye na feri Rero nyikarangaho kuze gutwara za makuru. Rero nyikarangaho. Shyiramo Wishyiramo abadivantize by'abajura. Ese uri kumwigisha ino wamure. Wongera shyiramo. Uzayimenya sha, uzayimenya nuko n'ubundi natwe twazi. Ntabyo mbwira. Uzayimenya nibyo ngibyo ni. Itakwisha kitagutererana imisozi. Iparika ngaho. Aho uzayimenya nukivumbura mwa. Se wayiparitse parika. Yanze. Oya uzayiga uzayimenya neza cyane. Uzayimenya. Ariko karendagira. Ako nako gafite imbaraga karengera ntiwamenya yuko ari kuramo konaki. Akira ibyawe. Oya humura uzayiga uzayimenya ndetse ntirenze iyi ngiyi uzayimenya. Uzi iyo nzakuza noneho. Ugiye kujya kwiyemera ku bantu ku Kacyiru hepfo ku isantere nguze moto uragaragaye. Wagira ngo inzoka ziramwishe. Byamuruhuka warore warapfuye. Ndahise handi. Iyo nzakuze none uzagenda ufashe guke. Ubu ushaka za moto uzazimaza iki bari kuzanira ukigura ntiyari kwishe se. Umuntu azajya gusura sine yateze agomba kuzoka. Yazaba amusura ye. Munda harakize. Amusura ye. Mwe muganira. Gahunda ubu ngubwo akanyura yibagiwe. Ujye ibijumba byokeje. Ibijumba. Kera. Ngiye kutamucanira umuriro hada nkatamushyiramo ntuzadanje. Ariko nakarya sha nakarya. Ibyaruno cyangwa karuno. Kagira gutya. Nakarya sha nubwo nkahiruka. Kureba amasinde arayipuka mushyamo ikijumba. Cya kibiriti cyagiye. None ubwo unakura na cya giti kiri bubumoso cy'umwumbati bwa wa muvumo. Yego. Mukurireho sha. Muvugana. Wumva se sha. Kumva tuzi rwose mushyire runongo. Ubundi kwasine ni kwasine. Oya twe tugwa neza ariko buri umukobwa afite n'izina ryiza. Isine sha. Isine. Ubwo rero sinzi ubwo njye kamwe mfite utwara utwuntu ndimo. Bategereje turebe ko ndaba ntegereje ibijumba ngo bishye cyangwa waba ngiye. Tutavugishije umwana amangambo reka agiye gukura kumbati n'akajumba kazana tujya muri runonko. None se uwanyaruka ahubwo njyewe nkagirana nabo ndakunda gacupa ze yanyaruka nkamuzana akantu kugira ngo nzikumirisha akajumba. Simbuka dore. Ndaje sha dore dore baba bakumera kasha dore sha surebe akayimuta ya sipora yatse genda rwose pe. Kiramo simbona sinabonaga ari gucomeka aho ngaho. Simbukuza nagahiye sha nanjye nisomereho nirebera. Dore uzamuka urwo ngurwo ukurikira abandi. Kanze ngire vuba vuba. Uko sha. Hey! Ko bitangiye gusubira inyuma. Hey! Ujya kwa zamuki ubwira Karimanzira kumera n'agasigara mwa. Agasego kirasha. Nuko udatindaye. Uko sha. Abana Imana yarabahaye ni mama y'Imana. Yenda ukazane mbe nkanywe. Kagarambyuka. Ewe. Bino koko. Kama mama ngo njye ngucisha mingi. Ntiwumva. Ibi biti byose ugomba kubimanura, ugomba kubigutumye kwanura ibiti. Yego baba. Ibi biti tugomba kubimanura ko tubijyana iwanyu. Nise msheshe pombe akane none biravamo. Biravamo, bivamo bitavamo byose bindeba. Ugomba kujyana gukora ibyo yanyishyuriye. Okay, nta kibazo, nta kibazo. Ba wicaye hano nkwereke utuntu ikorera. Ati wahagarara se sinicara. Wahagarara cyangwa ntuhagarare bindeba. What? Jesus is Lord. Are you playing? What type of playing is this? Oh, this is playing. God. It was at this moment that he. Giranori ibiti cyera kugashikara muri za 80. Agira ngo wari uri. Nani wari kuzaba? Ya hanjye wose ubu mbana navutse. Mbese rero muri gahunda ubwo umugambi w'Imana. Ako mpaguriye. Ahubwo ni wowe ndetse no gutuza gukora amafaranga wumvaga ari byo ukoresha kana ntacyo kutungu bagerageza rero ngo hari na kugira hano zambitera ubisame hasi ubu ngubu sinukoresha intoki wanze kuzana umupanga mbese ari njye nari nde waje mu kazi ibahise se ukintera rero ngurahomba byose urabona amafaranga rero kino giti.